Muraho neza abakunzi b'inkuru nshyashya TV. Nonaha tugiye kubahereza episode n'iya gatatu cyangwa igice cya gatatu, ni icy'inkuru ya Napoleon. Mwewe mukomeje kudusaba episode ya Napoleon Bonaparte cyangwa igice cya gatatu, tubahaye ikaze ku nkuru nshyashya TV. Ndishimye cyane ukomeje gukurikirana amateka ya Napoleon Bonaparte ndetse wa mbere. Igice ni igice cya kabiri cyarangiye aho yari amaze gukora coup d'état yo mu 1799, agafata ubutegetsi nka premier consul. Ubu tugiye kwinjira muri episode ya gatatu cyangwa igice cya gatatu, aho tuganira ku buryo Napoleon yihinduye umwami w'Abafaransa, uko yubakiye Ubufaransa bushya n'ukuntu yakomeje urugamba rwo kwigarurira Uburayi. Amateka Napoleon Bonaparte wa mbere, iki ni igice cya gatatu, umwami w'Abafaransa. Mu ntambara y'1800, Napoleon yari amaze gufata ubutegetsi ariko atarakibaye umwami mu buryo bwemewe n'amategeko. Yari premier consul, umwanya w'ikirenga warutaga abandi, ariko we yari afite ibindi bitekerezo birenze. Yashakaga gutegeka nk'umwami, ariko bikabaho mu buryo bushya butari ubw'abami ba kera, ndetse kandi yashakaga ubwami bushingiye ku buhanga, si ku muryango gusa. Ubutegetsi bw'impinduka. Napoleon yari umugabo w'ingufu kandi uzi gucunga neza ibintu. Mu gihe gito yatangiye guhagarika intambara z'imbere mu gihugu, gushyiraho amategeko mashya azwi nka Code Napoleon, kugeza n'ubu agenderwaho n'ibihugu byinshi byo ku isi. Yashyizweho nka Banki Nkuru y'Ubufaransa, cyo twita Banque de France. Yashyizeho amashuri ya leta azwi nka Lycée. Yemerera Kiliziya Gatolika kugaruka, ariko igakurikira leta. Concordat ya leta, 1801, 181. Mu maso y'Abafaransa benshi yari umuyobozi ukomeye wagaruye ituze n'iterambere. Yihinduye umwami mu mwaka w'1804, nyuma yo kubona ko Abafaransa bamwishimiye kandi bamutoye mu matora rusange. Napoleon yafashe icyemezo gikomeye: yari agiye kwihindura umwami. Ku itariki ya 2 rero Ukuboza 1804, habaye umuhango ukomeye i Paris mu rusengero rwa Notre Dame Cathedral, aho Napoleon yisanzijwe ikaba yishyizeho ikamba ubwe ku mutwe wiwe, agaragaza ko ubutegetsi bwe butava ku Mana cyangwa kuri Kiliziya nk'uko byari bisanzwe, ahubwo ko buva mu maboko ye ubwe. Iyo foto y'ibirori byo kwimikwa yakomeje kuba amateka, kuko Napoleon yanashyize ikamba ku mutwe wa Josephine, umugore we, ikimenyetso cy'uko urukundo n'ubutegetsi bigomba kugendana. Yatangije ubwami bwa Empire, yahise yita ubwami bwe Empire France cyangwa ubwami bugari bw'Abafaransa, we akitwa Napoleon le Empire des France, Napoleon wa mbere, umwami w'Abafaransa, uko bisobanuye. Nyuma yaho yatangiye urugamba rukomeye rwo kwigarurira ibindi bihugu by'i Burayi. Ingabo ze zatangiye kwambuka imipaka, zigarurira Ubutaliyani, Ubudage, ibice by'Ububirigi n'Ubuholande, ndetse n'ibice bya Poland cyangwa Polygon. Icyo gihe Uburayi bwose bwatangiye gufatwa nk'ubugari bugari bwa Empire ya Napoleon. Ko igice cya gatatu kirangira, Napoleon yari amaze kuba umwami afite ubutegetsi budasanzwe, igihugu gituje n'ingabo zikomeye, ariko hari ikintu kimwe atari yari arakageraho: kunesha Ubwongereza, igihugu cyari ikirenga mu mazi no mu bukungu. Ese azagerageza kucyigarurira? Ese ubutegetsi bwe buzamara imyaka myinshi, cyangwa azatangira guhura n'ingaruka z'igitinyiro cye? Wifuza ko nguhereza episode ya kane? Nta kibazo, byandike muri comment, aho tuzavuga intambara z'isi zose zasojwe na Napoleon Bonaparte, zizwi nka Napoleonic War, uko yatangiye kugwa gahoro gahoro n'uko amahanga yafatanyije kugira ngo amurimbure. Wowe mbwira gusa, maze dukomeze iyi nkuru ya Napoleon ndetse y'ubuzima bw'igihangange cyayoboye isi, ndetse agize ute akiri muto cyane. Ye rero, icyo nababwira, niba utarakora subscribe, gikore, Imana irabiguhaye umugisha, kandi natwe urabudufashije cyane. Ubwo rero ngewe ni Fabio wabagezagaho iki cyegeranyo cyangwa aya mateka ya Napoleon. Uduhaye subscribe byadufasha cyane. Ubwo rero ndabakunda, ciao ciao, nakagarutse. Imana ikomeze ibandebere icyoroshye.